Hariya ngo mufite impano. Yesa, impano zihaje mwana. Impano zawe ko byabashobeye? Bidushobera byaye, ariko nawe, ariko Umva. ntabwo byadushobera. Tureba hariya ngo bakwita nde? Murutu. Wowe. Shangiye, izina ryanjye banyita Gasaza tu. Uzi yuko kuva mwahereye muvunika, mwirirwa mwirukanka imisozi, mujya mu bibaya n'imibaya, uzi ko nta muntu n'umwe urabaha n'akarayike n'akamwe? Like bazaziduha. Ryari? Ehe, uzabireba. Zahe? Njyewe noneho hari umuntu twari turi kumwe i Kigali, ndangije ndababwira ngo uzi ko ngo abana b'iwacu bateye imbere, basigaye bafite YouTube channel, ngo urahira. Ndavuga ati arahagati ntaribi, ntiza telefone yawe turebe. Arantiza, arambwira ngo ngaha sacingamo abo bana bafite YouTube channel ngo turebe. Bagezemo baravuga ngo ngaha searchinga, hahise buriya ngo yitwa Kwishima Comedy. Byitwa comedy zacu zitwa Kwishima Comedy. Ahubwo nanjye hari akantu nashakaga kubabwira. Banza wumve se, banza nsoze inkuru yanjye. Naragenda searchinga, nshakira Kwishima Comedy, nsanga hariho akana gafite urutwe wagira ngo kishwe n'umwanda. Ngabo niba bavuga ngo ufite impano, ngo yi ngo ariko ngo ni abahinzi. Ndavuga ati hoya, ati ni abana nyine banze ishuri, ngo uruse ngo abana banga ishuri bakajya muri ibi ngibi, ngo niba telefone. Ndavuga sha simbizi. Ariko kuva uwo munsi nagiye ntira telefone abakire ngo searchinge, ngo kiremo, ngo gusa nkande subscribe, najya gukanda subscribe nabyo nkabona. Ntungire inama, ubundi ku YouTube ya channel yayo ikora ite? Channel yacu se? Channel yacu ukuntu ikora? Channel yacu ukuntu ikora? Wakigaragajemo. Urayifata, ugafata touch yawe gutya, Ugasearchinga Kwishima Comedy. Urumva, iyo usearchinze Kwishima Comedy uhita utubona. Reka twakire uyu nguyu nawe atubwire, njyewe n'ibyo Ntabyo nari uri nzi. Kumwakira no sibwo tutaretse ibintu byo kubeshya. Mubona ibintu mwatangiye bizabageza? Ibintu twatangiye sha bizatugeza ahantu nyine ku rwego rukomeye gutya. Twatangiye, urumva, tumeze nabi, ariko bizagera n'aho tugura kamera, urumva, yacu, tukareka kuyikodesha, tukagura kamera yacu. Ariko twe nyine impamvu twaje muri uno mushinga wo gusetsa abantu ni ukugira n'umuntu ufite agahinda, ufite Agaseka. umva, ufite ishavu, mbese umuntu wumva ababaye aseke, tumushimishe. Muri rusange Abanyarwanda twese tujye duhora twishimye. Ubu wasetse umuntu Urumva? agaseka? Namusetsa agaseka pe. Rahira. Ni ukuri kw'Imana njyewe. None se wenda ibyo reka tubyihorere, dore ko niko dutera n'amagambo turimo turaganira. Njyewe mbasanze nyine hano ku rutano muri gusengera, sinzi ngo ibintu bimeze bite, ariko ngomba kubabaza ukuntu ibintu bimeze nyine. Ugomba kwiyambaza Imana nyine nayo ikabidufashamo. Murebye bino bintu mwirirwa mwirukankamo, sibyo? Bino mwirirwa muta umwanya, mubona bizabageza he? Bizatugeza kure kuko nyine Ibingibi ikintu bizatugeza watangiye ubanza kugisoza no mu mahanga. None se reka nkubwire ikintu mukina hano mu gishanga. Reba hano, reba ishyamba murimo, reba runo rutare hano. Hano ni Babyita Nyungwe. Ni uwuhe muntu wundi uzaza kubareba? Uzi se abantu bo bazajya batureba ku mbuga hirya no hino, no kuri YouTube hose baturebe. Urumva, hari n'igihe No kuri za bakureba Facebook. Hari igihe bakureba bakazaza kugusura, bakakujyana ahandi hantu hatari ahangaha. Urumva, erega umuntu atangira ari umukene, bikazagenda biza gake gake. Reba. Reba nk'abadogiteri. Reba, no kwigurira ipantaro byarakunaniye, reba. TikTok nihemba nzayigura. Reba no kwigurira TikTok do. nihemba nzayigura. Reba ubu iyi ni inkweto. Iyi nayiguze bitatu. Mwese agahinda karabishe. Njyewe mbagira inama, muve mu buzima bwo mu muhanda. Urumva, no kuva mu buzima bwo mu muhanda, mugende mushaka ahantu hari ibiyede. Niba kwiga byaranze, none bitagenda gutyo bazabavunagura umugongo. Ikindi kandi wibuke ko leta itajya yemera abazunguzayi. Bazaduhe n'umugongo. Bazabahina umugongo. Mana. Nimushaka rero mushakishe ahantu muzajya mujya gute, muzajya mujya atari bitabaye ibyo, umunsi bazabasaba mu muhanda polisi izabatwara, kandi nimara kubatwara, cyahoze ko ari burage. Ba kamarade barafunzwe, banzita barafunzwe. None murumva mwebwe muri kamara mwirirwa mu hano ku muhanda ngo mwaje kugira, ahubwo igihe cyazanaye umuntu wafite telefone yo gupositingisha, uzi namukorera? Namutanga kuri RIB. Namutanga kuri RIB se? Se waba umutari. Nyine Uzamwihore. Njye ntabwo ndi kubarwanya, ntabwo ndi kubaca intege, ariko namwe Cyangwa uje kutugambanira. Ibi ngibi nta mwana wo mu Rwanda byakiza, simbabeshye. Oya. Ibi ngibi Twebwe ni iby'abazungu. Oya. Ni iby'abazungu. Twebwe ikintu gituma dukina izi comedy, urumva, ikintu gituma tuzikina ntabwo ari ukugira ngo tuzakunde tubone amafaranga, urumva, ni ukugira ngo Abanyarwanda twababajwe na byinshi, abanyarwanda twababajwe na byinshi, simbivuze, urumva? Ariko ni ukugira ngo ufite ishavu, ufite agahinda aseke, ibyo ibyamubabaje abyibagirwe, urumva? Ni ukugira ngo ibyamubabaje, ufite ishavu, ufite agahinda, byose, urumva, abyibagirwe rwose. Urumva, twe ni ugusetsa None abantu. se ko mbona mama musa nabi, iyo muvuye muri ibi ngibi mukora iki? Duhita tujya guhiga amafaranga. Tujya gusaba ibyo kurya. Nyine hari umumama bita Mama Theoneste tujya kuvomera, agahita agasohora isahane y'ibiryo akaduha, tukarya, tukagenda tukoga, tukaryama. Nyine tujya ahantu nyine hicukuye isoko, tukoga, twamara koga tukajya tukaryama. Ariko uwo mumama ni umuntu mwiza, duhaye n'akaringiti ko kuraraho, urumva? Twashashe ibirere. Ariko niba nawe, niba uri umuntu mwiza, watugirira impuhwe, niba iwawe ufite n'inzu, ukaduha inzu tukajya twiberamo, nta kibazo, niyo Nyine utatugaburira. ngewe Pe, ibisimba birara bituvugira hejuru, biturwanira ngewe nari hejuru. nsoje kubasura. Kano kandi kimwe mwabwira abantu bari bwaze kubakurikira kuri YouTube channel yanyu. Kuri YouTube channel yacu yitwa Kwishima Comedy, wajyaho ukadutera inkunga, ukatwishyurira ishuri, waba uri umuntu mwiza wakohereza. Tonde, ariko man, nawe petit frère, nawe ufite ubugoryi. Ubuzima tubayemo urabona umuntu abwishimiye? Wowe wateze uyu muntu amatwi akatugira inama, ubwo buzima tubayemo urumva tubwishimiye? Wowe rata, niba ufite inzu iwawe, ikintu twashimira abantu bose barimo baratureba ibiganiro byacu, bajye babyishimira rwose, nta kibazo. Kandi icya kabiri, ntago twebwe tuba dushaka amafaranga ngo turakina ngo amafaranga. Twe ni ukugira ngo umuntu wese ufite agahinda, urumva, abashe kwishima, ibyamubayeho byose abyibagirwe, n'abo yabuze bose abyibagirwe, yishime rwose, agahinda rwose kagabanyuke. Urumva, abanyarwanda tuba dushaka kwiyubaka, urumva, kwiyubaka. None se ubu mwese muriga? Twebwe twese ni umukire wavuze iti: "Rero aba bana mbona birirwa bazerera." Irashutinze.